kano kanya reka tubanze turebe ukuntu Amerika yigaye aba generale ndetse abashinzwe ingabo zo mu kirere n'izo ku butaka ndetse n'izo ku mazi barateranye bageraho bigaya kubera impamvu n'imwe hongeye kuboneka za baruni enye mu kirere cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ariko ikintu gitangaje impamvu biganye ni iyihe niyo ngiye kuba nkubwira kano kanya. Yes, ndagusuhuje nanone nguha ikaze kuri Rwanda Paparazzi TV. Ni very frank nk'uko bisanzwe hikaze kuri mwese abo tugiye kubana namwe muri aya makuru ndetse tugakomezanya kugeza tuyasoje. Ndabashimira cyane kuko mutajya muhwema kuba muri kumwe nanjye mu makuru mbazanira umunsi ku wundi. Niko bimeze, ngaho dukandire subscribe niba ari bwo bwa mbere kubise ijisho kuri Rwanda Paparazzi TV. Wewe w'umusangwa sharing aya makuru kuri stati yawe ya WhatsApp, Twitter ndetse na Facebook na groupe ubarizwamo, kandi ndabizi ko uzibarizwamo. Utambeshya, bikore vuba, tugende mu makuru. Turirukanse tugiye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, niho tugiye kuba turi kano kanya. Reka tubanze turebe ukuntu Amerika yigaye aba generale ndetse abashinzwe ingabo zo mu kirere n'izo ku butaka ndetse n'izo ku mazi barateranye bageraho bigaya kubera impamvu n'imwe hongeye kuboneka za baruni enye mu kirere cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ariko ikintu gitangaje impamvu biganye ni iyihe niyo ngiye kuba nkubwira kano kanya. Ni uburyo bagerageje kushaka kurasiza baruni bakajya barasa misi bakarasa baruni bakarasa misi. Ibintu byatumye Amerika isuzuguriko bimwe bikomeye cyane, ndetse ngo n'abasirikare bakomeyemo ababa bashinzwe kurwanira mu kirere ndetse rwose nibo ba mbere na mbere ngo bahatakarije kuzo ukuntu Amerika ukuntu izwi cyangwa Amerika ishobora kubizwi, noneho ikaba ishobora kugeza aho umuntu yashobora kwibaza yuko hari ikintu gishobora kuyinanira kuba yashobora kukirasa. Ibi ni ibintu bitumvikana cyane, ndetse kugeza ubu ngubu kuri muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ubwo iyi nama yateranaga ndetse yari iyobowe na Mark Milley. Uyu nguyu akaba ari we mugaba mukuru w'ingabo za Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ndetse aho yagerageje avugana uburakari bwinshi agerageza kubaza ingabo za Leta Zunze Ubumwe za Amerika uburyo abacyane cyane abarwanira mu kirere ku rwego bashobora kuba bariho, ndetse bazi ko ari abasirikare bakomeye ndetse ari abasirikare batapfa kuvogerwa banatinywa n'isi, uburyo bashobora kunanirwa kurasa baruni ziba ziri mu kirere ngo ni za mbere burya ngo bagiye kuzirasa bakubise amakompora menshi atari ukuvuga ngo ni ebyiri cyangwa eshatu ugahita uhamya duye. Ngo ibingibi rwose byatugaragaje yuko dufite ikibazo mu gisirikare cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Amakuru tuba turi nayo twebwe tuyakura mu nda y'isi, tukamenya ibyavugiwe muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, tukamenya n'ibyavugiwe mu bindi bihugu niyo haba mu Burusiya. Twebwe mu nda y'isi tuba twahageze tukakuzanira amakuru ngayo. Nguko rero kugeza ubu ngubu iyo nama y'igitaraganya yamaze guterana hafatiwemo imyanzuro ikomeye cyane, no kuba byonyine hariho training yahise abategeka uyu nguyu Mark Milley, abategeka guhita bongera gusubira muri training zo kugerageza kurasa badahusha bakoresheje indege cyangwa se ibindi bikoresho bakoresha barwanira mu kirere. Yavuze ati mwadusebeje nka leta, mwadusebeje ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ni gute mushobora kunanirwa kurasa baruni mukarekura imizinga cyangwa se mizayiro zikabakaba muri eshanu utarahamya icyo ugomba kurasa? Ibingibi rwose byagawe cyane cyane, ndetse nawe ubwe uyu nguyu Mark Milley uyoboye ingabo za Leta Zunze Ubumwe za Amerika aravuga ati namwaye imbere y'abakuru banjye, imbere ya perezida, imbere y'abandi bategetsi ba Leta Zunze Ubumwe za Amerika kumbwira ko nyobora abasirikare batazi kurasa, abasirikare barasa bakarasa ubusa. No, ntabwo byumvikana. Nyuma y'uko yari amaze kuvuga ayo magambo ngo nibwo bwari ubwa mbere Mark Milley bamubonye yarakaye akenda no kubigikara asanzwe ari umuzungu, ngo nibwo yavuga yababwiraga ati sinibaza ukuntu mushobora gukora mistake nk'iyo. Ati mufite ibyuma bituma mufite imbunda mureberamo mukamenya mutubungu bikikiri kuri target mugomba kukirasa. Inama urebye y'igitaraganya yari urebye yari yabaye
ari ukugerageza kubaza aba bagabo bashinzwe kurasa ibintu biri mu kirere cyangwa kurwanira mu kirere ukuntu bashobora guhusha. Ati ntabwo bibaho, ati birakwasebye rwose ibi bintu, ni ibintu bitabaho. Ese ubu ngubu nko mu itangazamakuru byagiyemo, isi igiye kutubona gute? Isi igiye kuducishamo amaso ibone ko byanze bikunze nta gisirikare dufite kizi gupima kurasa? Ati rwose ibi bintu nimujye kuri training vuba na bwangu, mukubite ibyumweru bibiri muri kugerageza kureba ukuntu mushobora kurasa Amerika. Nta kintu yigeze ibura, haba mu ngengo y'imari ya gisirikare, haba mu bisabwa byo se mu bijyanye na gisirikare. Twananirwa ibindi, ariko ibijyanye n'igisirikare ibindi biba mbega byo ntabwo bikomwa, ntabwo amafaranga yabyo yigeze abura yo kuba umuntu ashobora gukora ikintu cyose gishoboka kugira ngo umuntu yicare abizi neza yuko byanze bikunze abahagaze neza mu bijyanye n'ibya gisirikare. Atahano rwose mwansebeje nk'umuyobozi wanyu, ntabwo mwakagombye guhusha inshuro eshanu murasa nkaho murasa mufite ibikoresho, mufite imbunda, mufite za F-16 na za F-35. No, izo zose ni indege, mukazigerageza kukurira mukajya ushaka kurasa baruni zikabananira kugira ngo turebe icyo baruni ziba zihetse cyangwa ibiba byazizanye. Ibi byanyeretse n'uko umwanzi wese ubushobora kutugabaho ibitero ashobora kudukubita akatumara. Ati niba dushobora kuba tudashobora kuproteja cyangwa kurwanya ikintu nka baroni tubonye mu kirere ngo tuyihagarike cyangwa tuyirase, ati simbyumva neza. Ni inama rukokoma yabereye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika nyuma yuko hari hongeye gutera ibintu bitanu byari biri mu kirere cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ariko bo babonye noneho ko zari baroni zindi bari baboherereje. Nyuma yuko bari bananiwe kuzirasa nibwo Mark Milley uyu nguyu ushinzwe kuyobora ariwe mugaba mukuru w'ingabo za Leta Zunze Ubumwe za Amerika yahise ahamagaza inama y'igitaraganya kugira ngo abaze abasirikare barwanira mu kirere uburwayi bafite mu mutwe cyangwa se n'ikindi kibazo baba bafite ku buryo bagerageza kuba bajya kurasa bakarasa ubusa. Ati ibi ngibi ntabwo mbyumva neza, urebye iyo nama nibyo yari igamije, ni nabyo rwose yashingiyeho. Aho yahise abategeka ati mu byumweru bibiri ndabashaka kubabona mwasubiye muri training mwese, yaba ufite ipeti yaba utarifite, yaba umushoferi w'indege, mwese musubireyo vuba na bwangu mugende mujye kwigishwa kurasa mudahusha. Kuko biragaragara yuko kubera igihe mumaze mutajya mu ntambara ubu ngubu mwariraye muririrwa mwikorera ibyo mushaka kugeza aho munanirwa kurasa baron. Ngayo nguko rero ayo nayo yo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika tuba twikuriye mu nda y'isi, tukavuga duti abataramu nabo reka tubasangize aya makuru. Uwiteka guhezagire muvandimwe, jyewe ndahari gatanu kuri gatanu.